ufite ababyeyi Mahoro y'Imana nabe kuri mwebwe mwese mudukurikira n'abandi bari hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda no hanze yacyo nimwimve mwikaze kuri Kunda Ubwenge TV twagarutse kandi tugarukanye agashya twari mu muhanda twigendera tubona umwana rwose udasanzwe ariko abantu bari bamushungereye tugira ngo ni ikibazo cyabaye turahegera dusanga arakora betoniyeri mu makarito ya modoka bashyiramo amabuye bakayishyiramo sima n'amazi n'umucanga kayumbo ikagera kuri chance byabaye beto dore arayisubiza inyuma adakuruye kubera technique mu bwenge bwinshi afite ku myaka ya 11 arakora indege ikagendera hasi ku butaka akanayigurutsa bikemera muraza kugenda mu bikurikira uyu mwana afite imyaka 11 uyu mwana papa wawe yarabataye umwana ni impanga avuka mu mpanga ubugira kabiri uyuwe ni gatoya ari kumwe na mama gusa nta bushobozi buhagije afite ariko reba ubwenge afite bantu mukunda bo musupportinga uyu mwana ntabacike uyu mwana yakora ibintu byinshi cyane yiga mu mwaka wa kane handika gugu muri primaire mayibona indege iragenda neza neza nkuko muzizi ari Kanombe zigenda niko ningi igendera ku butaka yitegura kuguruka kandi arakoresha utubuye hari yari guterateranya n'utubatiri sinzano yadukuye uyu mwana akeneye inkunga y'ibitekerezo akeneye inkunga y'amafaranga niyo wamuhereza igihumbi muzadusabe nimero tuzazibahaza uyu mwana muzaduhamagare kuri Kunda Ubwenge TV muduhe ibitekerezo kuri iki kiganiro nimudusaba nimero tuzazibaha umwana tuzamuzana muri studio ngafite n'ibindi bintu byinshi agenda tekinika mu makarito kandi bigakora ntabwo mbizi niba mudukurikira abana batoya bari mu rungano rwiwe niba badukurikira ntabwo mbizi bagombye kuba biga neza ibyo uyu mwana akora kuko adafite ubushobozi buhagije kuko nabibabwiye kare twagiranye ikiganiro kigufiya rero mu gikurikire ubwo ukore subscribe nyine wogeze kuri channel yacu ari bwa mbere kandi nawe uhamaze iminsi tugushimire kuko udutera inkunga muri ibi biganiro dukora iyo ukoze subscribe ugakora share like comment wakoze iyo bwabaga mu kudutera inkunga rero ngaho nimukurikira ikiganiro cyumvi twagiranye mwumve ukuntu uyu mwana yifuza kuzakora imodoka itajyamo esanse itwara abantu 12 Mahoro y'Imana yakomeza abane namwe kandi munyurwe n'utu tuntu mba mbagezaho tw'ubwenge cyane ko cano yacu ni watanga ba 14 uriga biga makanga he mwakane ubwo wigagana hehe ibiga kagogo ga bahita ngo iti mu cyongereza jes kagogo P4 okay byakujemo mamubana mama wawe aziko ibi bintu bizi papa nubwo yabataye se arabizi ko izi mpano uzifite yaragiye ariko nyine yagiye nyine kuvuga ko yagiye nyitangiye gukora za kazi no gutera ubwo wumva wakenera iki kugira ngo ukore ibirenze ibyo ukora mu makarito kwibobera icyuma ikora imodoka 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 ikora im
cyane hari imodoka nakora nini yajyamo nk'abantu icyenda na cumi nka babiri yajya kuryo yo ntabwo yagikoresha biriya bintu bya esansi nta kintu kimwe cyagisaba imyaka cumi n'umwe arabasha guterateranya ibikarito twebwe tujugunya imifuniko y'amacupa mureba imbere yacu agakoramo kajugujugu arayatse kagendera hasi yitegura kuguruka arakora iriya bayita ngo iki igenda itwaye beto n'amasima na konkase bikagerayo byahiye uyu mwana afite ubwenge bwinshi ariko kandi bigaragara ko yatewe inkunga ibyo akora byaba bigari cyane ubundi wowe mu myaka yawe wumva ukeneye iki cy'ibanze kugira ngo impano zizamuke kurenza hano ziri ni ubushobozi bw'amafaranga yego n'ibitekerezo yego aho wiga aho wiga wabaye uwa mbere ubona amanota angahe amanota 93 ugira abavandimwe ugira abana muvindimwe niwe mukuru niwe mutoya muri impanga uri gakuru uri gatoya ewe muvuka muri impanga ubugira kabiri wowe uri gatoya gatoya 14 ok ugenze iriya modoka imena beto turebe cyane benura ndagase tangiye kwikaraga mwana ko mwana umwana yakora n'umuntu bameze amakuzungu takugonga sha mu rugo ni hehe mutuye hehe ibatsinda gatoya reka tugushimire